Umugabo yabaye aho, bukeye abyara umukobwa amwita Ndabaga. Yamaze kumubyara asigara uruhinja aratabara. Arahaba, nuko yabona uturutse iwabo akamubaza uko umwana we angana, bakamubwira ngo amaze kuba mukuru. Abandi batabaranye nawe bagakurwa bagataha, we akabura umukura, kuko yari yaravutse ari umwana umwe, nawe akaba yaratabaye atarabyara umutabazi. Ndabaga akura atazi se, amaze kumenya ubwenge yiga gusimbuka no kurasa. Aho kwitoza imirimo y'abakobwa akihata imirimo y'abahungu gusa. Abandi bakabiseka batazi icyo abigirira. Nuko Ndabaga yashakaga uko azajya gucungura se mu itabaro kuko yari ahamaze imyaka itabarika. Ndabaga yaragiraga inka akazishora, akazicira icyarire, akazisasira, akazikenura ku buryo bwose. Ndabaga amaze kuba inkumi ajya mu bacuzi, abasaba kumuca amabere, ati kandi nzabahemba. Nuko amabere bayamukurizaho, bamwomoza imigera icanye, Ndabaga arakira. Amaze gukira abwira nyina ati ngiye gucungura data, dore igihe cyose amaze ibwami. Nuko Ndabaga bukeye araboneza ajya gutabara, ageze mu rugerero aboneza asanga se ntawe abajije, aramwibwira. Nuko bajyana ahiherereye, Ndabaga abwira se ko yize imirimo y'abahungu ku buryo nta muhungu umurusha gusimbuka cyangwa ngo amurushe kwivuga cyangwa kurasa. Ati rero ejo uzazinduke utaha nzagusigarira ibwami. Nuko buracya ise arataha. Ndabaga aba aho ngaho aba intwari, ibyo yakoraga byose yabikoranaga umutima w'isuku no kugira imbaraga zitangaje. Ibyo byose bigera ibwami, umwami aramushima. Biratinda baza kumenya ko Ndabaga ari umukobwa, babibwira umwami biramutangaza cyane. Ati nta mukobwa ugira ubutwari nkawe. Nuko umwami ahamagaza ingabo zari mu itabaro, ati mutahe ibintu byageze iwa Ndabaga. Mbega niyo byageze, u Rwanda rusigaye ruhuruza n'abagore. Umwami abaza Ndabaga inka yanyaze. Ndabaga ati ni nyinshi. Umwami azimugororera zose, kandi ati ugende ubwire soko yabyaye. Naho imvugo yavuye ngo ibintu byageze iwa Ndabaga.